Muraho bana, mwigeze mubona akanyoni gato kaguruka hirya no hino mu gikari cyanyu? Inyoni ni ibiremwa bitangaje cyane, kandi muzi iki? Zikunda gukina nkamwe. Uyu munsi, reka twinjire mu isi ishimishije yo gukina n'inyoni. Ubwa mbere reka tuvuge ku bwoko butandukanye bw'inyoni mushobora kubona. Hari inyoni z'amabara menshi zitwa perroquet, inyenyeri, ndetse n'inyoni ziguruka cyane zitwa colibri. Inyoni yose ifite imico yayo n'uburyo ikina. Noneho, niba mushaka gukina n'inyoni, itegeko rya mbere ni ukubikorana ubwitonzi. Inyoni ni nto kandi zoroshe, bityo mujye muzirana neza kandi witonze. Kandi mwibuke, ni byiza buri gihe kugira umuntu mukuru hafi igihe mukinira n'inshuti zanyu z'inyoni. Uburyo bumwe bwiza bwo gukina n'inyoni ni ugushira icyari cy'inyoni mu gikari cyanyu. Mucyuzuze imbuto z'inyoni ziryoshye, hanyuma murebe inyoni ziza kurya. Ni nko gufungura resitora y'inshuti zanyu z'inyoni. Mushobora no gukora icyari cyanyu bwite mukoresheje pinecone, beurre de cacahuète n'imbuto z'inyoni. Mbega ukuntu ari byiza! Ikindi gitekerezo cyiza ni ugukora ikizenga cy'inyoni. Inyoni zikunda koga mu mazi, cyane cyane ku munsi ushyushye. Mushobora gukoresha isahani ishashe, muyuzuzemo amazi, hanyuma muyishire hanze. Inyoni zizaza ziguruka kugira ngo zinywe amazi, kandi birashishikaje cyane kuzireba zikina mu mazi. Mukunda gukora ubuhanzi, inyoni nazo zirabikunda. Mugerageze gukora igikinisho cy'inyoni cyoroshe mu gukoresha umugozi, amasaro n'ibituba by'amabara. Muwumanike hanze, hanyuma murebe inyoni zikiniraho. Ni nko kubaha ikibuga gishya cyo gukiniramo. Mwibuke, inyoni nazo zikunda kuririmba. Mushobora kugerageza kuziririmbira, rimwe na rimwe zishobora no kubaririmbira. Ni nko kugirana ikiganiro cya muzika n'inshuti zanyu z'inyoni. Kandi hano hari igitekerezo gishimishije cyane: mushobora kubaka inzu y'inyoni. Mufashijwe n'umuntu mukuru, mushobora guteranya inzu nto nziza y'inyoni. Muyihe amabara meza, hanyuma murebe uko inyoni ziza kuyigira urugo rwazo rushya. Ni uburyo bwiza bwo gukora ku buryo inshuti zanyu z'inyoni zifite aho kuba hizewe. Gukina n'inyoni ni ibintu bishimishije cyane, kandi bidufasha no kwiga ku bidukikije. Bityo rero, ubuto ubonye inyoni, ibuka kuyifata neza, witonze, kandi wishimire buri kanya n'inshuti yawe nshya y'inyoni. Murakoze kureba, bana, kandi mugire ibihe biza mukinira n'inyoni. Ntimwibagirwe gukanda like na subscribe kugira ngo mubone izindi ngendo zishimishije. Tuzaongera kubonana.